Mana ndakubashyira imyiza izina rya niryubahwe ubwami bwawe buze va mu ruhande rwacu kandi utubere ingabo idukingira ndagushimira ko uri Imana yatwimanye wabayiriye maso ubugingo bwacu ndetse n'umubiri wacu hari benshi Uwiteka Imana bari bahari ariko batagihari kandi byabatwaye natwe nibyo byaduhize turagushimye ko watwimanye ukatwongera iminsi yo kubaho hereza umugisha abantu bose badukurikiye kuri YouTube channel ya Mukantwari Vestine kugira ngo nkomeze mbabwire kugira neza kwawe n'iby'imbaraga zawe uburyo uri Imana ireba uburyo uri Imana yumva uburyo uri Imana ifite imbaraga ufite amaboko uburyo uri Imana itabarira mu gihe uburyo uri Imana irinda ijambo wavuze ku muntu wawe ndetse ukamurindana nibyo amuvuzeho kandi ukabisohoza nje kubwira abantu ko uri Imana ivuga ugasohoza iyo ari wowe wavuze ikindi nje kubwira abantu ngo bikwigirira nabi bakomeze bihangane kandi bagutegereze kuko nzi neza ko uko wantabaye ukomeje kungira neza Uwiteka nabo ari ukuzabagirira neza urakoze wakoze ibirenze ku buzima bwacu ngaho rero nyemero bane natwe muri uyu mwanya wose tugiye kumara kutuganira n'abadukurikiye kugira ngo mwuka wera w'Imana ganze kandi akore ku mitima ya buri muntu wese yibuke neza mugire naho wamukuye bimutera imbaraga zo gukomeza ubuzima urakoze mu izina rya Yesu turinde kongera ndetse no kugabanya kandi bitavuye ku Mana ntubihinzira ucecekesha imigambi yose y'inshakura zikamira imbaraga zose zizaturwanya utubere maso kandi tugereraho tutwaye tutabasha kugera kandi ukore ku mitima badukurikiye babashe guhindurwa n'ubu buhamya ukuri Imana igira ikikora ukakirema kandi ukagikomeza mu izina rya Yesu Kristo amen. Nongeye kubasohoza muraho neza nkuko bisanzwe nitwa Mukantwari Vestine maze igihe mfashe umwanzuro utoroshye wo kumaramaza kuvugira Imana kandi neza nshaka kubabwira imbaraga z'Imana ndetse no kubibutsa aho Imana yagiye idukura kugira ngo dukomeze tuyigirire icyizere buri umuntu we yaguhemukira umuntu yakugira neza ko nyuma akaguhinduka umuntu yakuriza amarira menshi ariko Imana yacu ni umuhoza murakoze ubushize nabahaye ubuhamya twari tugereje ku gice cy'aho Imana yari maze kunsura ari saa saba z'ijoro mu ijoro yohereje marayika wayo ijwi ry'Imana riransura ubwo ryambwiraga ngo nisohoke hanze kugira ngo ijye kunyereka imigenzo bari barankoreyeho kuko igihe cyanjye cyo kuva mu muryango cyasaga nk'icyari kigeze twatangiye ku gice cya mbere mbabwira fiancée ya mama uburyo ahuye na papa nkomeza mbabwira uburyo genocide yaje kuza ikankuraho umuryango wanjye wose nkomeza mbabwira ukuntu nangirikiye muri genocide nkahura n'ibikomeye bikomeye ndetse n'ububabare bukomeye ariko Imana ikanyoherereza abamarayika bayo arizo ngabo z'igihugu inkotanyi bakamvura bakampa ihumure aka kanya Mukantwari mukamumbona ko mpari nkomeza mbabwira ukuntu nagiye kurererwa mu muryango utarakundaga mama ko bari baramwangiye yuko yashatse mu muryango wabo badahuje ubwoko yari umututsi kazi akaba ari nawe wazanye ngo intandaro wateye intandaro kugira ngo umuhungu wabo ari nawe nakuze nita papa bakaza kunyihakana mfite imyaka 16 banyita ko ndi kinyendaro kugeza uyu munsi ndi kubabwira imbaraga z'Imana ngiye gukomeza kubabwira ukuntu navuye mu muhanda cyangwa se ukuntu nagiye mu muhanda uburyo Imana yabanye nanjye mu bubobo nkomeza no kubabwira ngo bariya abana bari mu muhanda abatwita marine za mayibobo buriya nabo bari mu mugambi w'Imana kandi Imana irabakunda njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo uko Imana yita kuba ku bana barara muri berso mu makuvrori mbese uko
ababyeyi baba bana babitaho babarinda ukugira imbeho yabatera umusonga kurwara gripe ni nako imana ifubika abana baraye mu kiraro ikerita ku bana bo mu muhanda umwana wo mu rugo wamugaburira ibiryo byiza bitetse neza ukagirira isuku ya yindi yose namwe muzi mugirira abana ariko twebwe imana yemera ko yemeye yuko turya puberi hari n'abakiyirya ariko ikakurinda ama infection yo muri puberi imana irinda abana bo mu bipangu rero ni nayo imana irinda abana bo mu biraro nuko rero bigenda gute ku mu masaha ya saa saba ijwi ry'imana ari gusuye ubwira ngo sohoka ngo ijye kukwereka uko imigenzo yawe bakugenje yego bigenda gute muri amasaha ya saa munani ya saa saba iyo saha ya saa saba nibwo nari ndyamye ariko mbere y'uko izo saa saba zigera uwo ni nawo munsi bari banyiteho ko ndi ikinyendaro mu rukiko mwibuke ko ayo magambo yose kugira ngo bayambwire byari byarahereye no kuba batarankunze batariyumvishijemo mama icyo ni icya mbere icya kabiri kuba baranshidikanijeho kunda yanjye ko nshobora kuba ndi umuhungu wabo cyangwa ntari uwabo icyo ni icya kabiri icya gatatu bari baranyangiye ko ndi umwana wa Mukabisangwa Anita utaruhuje ubwoko n'umuhungu wabo nk'urwango rukomeye n'undi bari baramwanze akinjira muri uwo muryango hiyongeraho ikindi kari njye muzungura w'imitungo y'iwacu warusigaye bagombaga kugerageza uburyo bwose banyikuraho bankuraho ubuzima bwanjye bukibagirana kugira ngo barye ya mitungo yose nta yindi nkurikizi iyo rero niyo yabaye intandaro yo kuntoromatiza no kuntoteza no kunkorera ibibi bitandukanye ikindi mbibutsa yuko uyu muryango nakuriyemo ari wa muryango wakoranaga n'izindi mana zitari imana bakoreraga ibigirwamana bararaguraga bararaguzaga baraterekeraga barabandwaga bakoraga ibibi bitandukanye kandi n'ubu ngubu iyo mbivuga ndagira ngo mbabwiye ngo mwebwe muba muduteze amatwi ntago ibi ari ibintu biba biryoshye kubivuga ntago ari ibintu biba binejeje umutima ntago ari ibintu byo gutwika ntago ari iki ibi bintu ninjye mbivuga gutya ninjye Mukantwari ninjye byabayeho kandi na bamwe mu bagerageje kumbabaza baracyariho naho byabereye karitse nari ntuyeho iracyahari ntago ibi bintu ari ukubivuga kugira ngo mwumve wenda ko ari inkuru iryoshye ibi bintu mbivuga ni cyangwa bya bindi abantu bita ngo ni ugutwika ngo ni ukugira gute ntabwo biba ari agatwiko ni ukubabwira ngo nawe uri aho ngaho umeze nk'uko Mukantwari nari imeze bigutera imbaraga z'umutima no gukomeza kwizera iyi Imana yatabaye Mukantwari ko nawe yagira gute yakurengera yagutabara uyu muryango rero kugira ngo njye kuvamo cyangwa se mfate uwo mwanzuro wo guhunga murabizi ko ntago umuntu apfa guhunga adafite ikimwirukansa ntago bishoboka urumva ubuzima nakuriyemo nkiga nabi nkarara nabi kugeza ubwo nararanaga n'inka mu kiraro uko inka zikirirwa ku gasozi uko bazanuriye mu nzu zirara mu nzu bimaze gusa nk'ibicika ariko byahozeho ihene bakayishimangira ishimangiro hariya inka n'abakatera ishimangiro mu nguni hariya nanjye nkasasa kuri uru uruhande rw'amatungo abandi bakarara mu cyumba ariko kuko n'ubundi ntabagombaga kungirira imbabazi imana yo yarazingiriye ibyo ni ishimwe mfite aka kanya kandi nkomeza kubabwira ngo kuba ndi gutanga ubu buhamya njye ndi umukristo narakijijwe na Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza imana yabanye nanjye imana yagendanye nanjye yantegetse kugira imbabazi kandi nanjye nongera kubashimangira mbabwira ngo imana ni inyembabazi iyo umuntu yanye nubwo yaba arakubabaje bikagukora ku mutima ukangira ukugashwanyagurika uyu muntu hari igihe avuca bugufi akavuga ngo mana mbabarira ibyo nakoze numvisha umutima wanjye unyemeje kubireka iramubabarira ugakomeza ibikomere ugakomeza ukarira ukanga umuntu hari n'abanga abantu baramaze no gupfa batagihari umva ibyo bintu ahubwo ndibuka ibyo
n'undi warukomojeho mukanya nka famiye urumva yagutoteje muri ubwo buryo ikakugira nabi mu buryo bwose bushoboka ngira ngo abakurikiranye ubuhamya bwose yagerageje gucamo muri make y'ukuntu byagenze ubungubu nk'iyo karitsiye naho mwari mutuye icyo gihe nabo bagerageje kuba bakora ibyo bikorwa bisa naho bigayitse nk'iyo mu buyu ubungubu kuko ntawusaba mbese nta kintu wenda wabura mu buzima ngo n'ubundi ube wavuga uti mpamaye kuri iki nk'iyo bakubonye tubwire nk'ishusho babibonamo niyo mpamvu mbabwira ngo buriya ahangaha nkunda kubwira nkababwira ngo buriya agapfunyika k'umugisha wawe kabitse mu biganza by'umwanzi wawe kandi aka gapfunyika kugira ngo ugakureyo hari intwari eshanu njya nkunda kubwira abantu ako kantu ugasubeho ntabwo bakumvise neza agapfunyika k'umugisha wawe kabitse mu biganza by'umwanzi wawe hari intwari eshanu rero zamfashije nanjye mba ngira ngo mbwire aba bantu badukurikiye ni ukuri kuko ntabwo ari njye njyenyine ntabwo ari njye njyenyine hari n'abababaye gutyo bahura n'itoteza rimeze gutyo baranapfa barapfa birarangira ariko wowe ukiriho utarapfuye dore intwari eshanu zafashije mukantwari kugira ngo aka kanya mbe mpari meze neza ni ukuri meze neza nubwo wenda mu buzima ibintu byose bitabonekera rimwe ariko iby'ingenzi birahari iby'ingenzi bya mbere njye ni uko mpari kuba mpari ni cyo kintu cya mbere cy'ingenzi ibindi byose bizaza ari inyongera kuko bizaza bisanganye intwaro ya mbere kugira ngo wihangane mu rugamba urimo uba utsinze umudayimoni witwa kwiyahura no kwiyanga no kwigirira nabi intwaro ya mbere ni uko ugomba kugira kwihangana utihanganye mu gitondo ngo nugeza saa munani ubivemo amabati aguruke ni ukwihangana kwihangana ukihangana ugafatiraho ugakomeza ukihangana igihe cyose ukaba mu buzima bwitwa kwihangana iyo ni intwaro ya mbere yatabayemo ka ntwari intwaro ya kabiri ni intwaro yitwa kugira ibanga umwanzi wawe nubwo yaba kwanga kandi ukanabibona ukijijisha ukigira nk'aho utanabibonye umuntu yaguhima hari abantu baba bazi guhimana kadagisi hari abantu baba bazi guhimana akaguhima kugira ngo akoze nk'agashinge ku mutima ariko wowe kubera yuko wamaze kubona unabyiyumvamo ubika ubwo buribwa naho umutima byakorwaho ariko ntiwere kuko ubabaje yuko wabibonye kako wabaje mbese ahubwo ukahita ubifata nk'ari nk'akantu keza agize gute agukoreye cyangwa se ko icyo agukora aricyo yagombaga kujya gute kugukorera intwaro yitwa rero ibanga kutereka umwanzi wawe ko wabimenye ko akwanga ibyago ukoreye byose ubasha kubisporuta cyangwa se ubasha kubyemeza ubwenge n'umutima n'amarangamutima yawe ukabana nabyo cyane ko bagize no kwihangana yego kuko uyu mutima witwa kwihangana ni nawo ugushoboza kugirira ibanga ibyo bintu byose baba bakoze intwaro ya gatatu ni intwaro yitwa kunyurwa intwaro ya gatatu ni intwaro yitwa kunyurwa niba ari ukuryama mu mukungugu ugahita uvuga ati tu ubu ngubu kabaye umva ukagerageza uburyo ugira gute niba uri buryama ahantu hari amabuye ugahita uba inshuti n'ayo mabuye vuba vuba ugahita ubonana na tekinike uri buryamemo butari bwira ugahita wiga positeri ugomba kuryamamo byitwa kunyurwa ntabwo ngo cyewe ngo hakagwa sima aryama ubwo impamvu urimo kuvuga ko utaharyama cyangwa utari buhicare ni uko hari ahandi uri kubona hari buhasimbure kandi udafite kunyurwa aha hantu hitwa kunyurwa inzara irahakwicira kandi inzara iyo ikwishe hari igihe ibiha umutima n'ijisho buriya umubiri wacu ntabwo ujya ubasha kwihangana ntabwo uyu mubiri noneho byakwerekera ku ndaho yewe wenda igifu kikaza kivuga ati aho gupfa none wagira gute wapfa ejo
wacomo tukatokora kirya kintu kubona biri buvemo iyo ufite kunyurwa rero ibyo ufite ako kanya nibyo byaye kandi byo ngibyo ufite aka kanya ni nabyo bigomba kukuviramo imbaraga zo gutsinda kugira ngo uzahikure kandi utahasize iki icyasha iyo ufite kunyurwa inda yawe urayijerera urayikaruma ndetse wowe kubera yuko umutima wabimenye mbere yuko kurya bidashoboka kuko icyo amaso abonye agihereza ubwonko bukata bushyira umutima ukabyanariza umubiri wose ukabikwirwamo igifite akatati gerageza intambara zose urwana uzirwane wariye nabwiye ngo hari intambara utarwana ngo uzitsinde uri umutesi nako byashoboka hari intambara utarwana ngo uzitsinde amarira ho arashongonoka hari intambara utarwana uvugagura akubonye kose ukavuga ari ryo bangana babwiye hari intambara udashobora kurwana mu buzima bwawe ngo uzatsinde uri kumva wumva hari umuntu ukureberera mbese uri bwicara hano hamwe ukumva ngo ndabizi ngo hari sahiri bugere bakamenya yuko mukantwari ntariye hari igihe ugeramo kwiyakira kunyurwa bikagutera iki gukomera kandi atari kwa kunyurwa nanone ngo uvuge ngo uricaye mpaka urinze uhapfira hoya kunyurwa ni ukwirinda ahubwo izindi ntambara wakwiremera mu rugamba n'undi wari uri kurwana kanyuza mbese ukiha amahoro ntabwo ibyo biba bihagije kunyurwa ubundi kunyurwa ni ugufata ibyo ureba nk'ibitariho yego ukavuga ngo niba abantu hano wenda barimo bararya tuvuge abandi barimo bararya ibijumba bishyashya reka mvuga aka kantu wenda twese dushaka kubona byoroheje sibyo ko ni iminsi ari imibare bitakirimo kuvamo neza katuba ati wenda bamwe barimo bararya ibijumba bihiriyeho nge ndimo kurya ibijumba bigaze usimplifiye katuba na cya kijumba urimo kurya kirimo umushare w'umugage ukato ufata uburyo bw'ikijumba gishyashya uburyo cya kimeze cya kijumba kigasuka kirya nk'igishyashya ku buryo n'ababandaye kurya ibishyashya bareba aho urimo kurya ibigaze bakajyanga ibigaze nibyo biryoshye kuruta ibyo barimo bararya ukaryoherwa kubarusha atari uko biryoshye ahubwo ari ukugira ngo iyi minsi ubashe kuyitambukamo utasize icyasha aho ngaho ego konyurwa intwaro ya kane ni intwaro yitwa kwizera uku kwizera ntago wakugira udasenga ntago bishoboka gusenga ukahita wizera ko Imana uri kubwira ukahita wizera ko Imana ibihurimo iri kubireba intambara uri kurwana izibona abari kukutoteza iri kubabona wowe ukahita wizera ko hari ikindi hari gifite imbaraga gifite n'amaboko gifite n'ijambo rya nyuma itarekuye nta hantu wajya icyo kintu rero iyo umaze kukizera uhita uvuga ngo hejuru y'ibi bintu byose binkubiranyije ntafite umuntu n'umwe wo kuntabara ndizera ntashidikanya ko ituma bwira igatuma bunacya naha ngaho izagera gute izahandenza cyane iyo ni intwaro ya kane intwaro ya gatanu ni intwaro yitwa imbabazi uri kumva imbabazi zitazitwikira bya bintu kuko aba bantu ntago ubuze igihe uzabaviramo uru rugamba uri kurwana ntago uzi igihe ruzamara bisaba kugira imbabazi kuko uyu muntu wakubabaje ejo ashobora kugukiza wabyumvishije kandi ibi bintu mumenya ngo ni imbaraga za satani zibyihishamo zikanabikomeza cyane kuko buriya kugira ngo umuntu akwange bifata urundi rwego rwo kuba wamuhunga cyangwa se bigere ku rwego rwo kuba yashaka kukwambura ubuzima ntago aba ari umuntu gusa haba hajemo n'izindi mbaraga zo hepfiriya nk'ubu ngubu turi mu gihe cyo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi 1994 usubije amaso inyuma ukareba ibyabaye muri kiragiye muri uriya mwaka
kuri iriya tariki wabonye kuri kiriya gihe wabonye hari harimo izindi mbaraga z'abadayimoni Satani ubwe ni wari uri mu kibuga kuko abaye atari Satani ntabwo babyarafashe urwego rungana kuriya ariko imbabazi ikintu kitwa imbabazi mu kubabarirana icyavuyemo umuryango twarongeye turisuganya turongera turiyegeranya turongera turiyubaka ni nako gahenge mubona dufite niyo mahoro mubona dufite ni ryo terambere imbabazi zitwikira ibikomere imbabazi zitwikira wakubabaje imbabazi zitwikira amagambo mabi wumvishije kandi zimbabazi zikakurema mu ndi mutima wo kutagambirira kubabaza abandi kuko uzuko uburibwe bubaho ni nayo impamvu ubona mukantu ntwari meze ukomeze uko ni impamvu ubona nkeye mu maso ndi guseka bikemera kandi hari n'abyambazaga ko ndi ngo biza gute ngo kugira ngo warababaye kuriya ngo bugiseka nge ndikunda nge ndi inshuti yanjye ubundi kandi nawe kugira ngo ubishobore wowe banze ube inshuti y'ubuzima bwawe erega bya numvikana kuko nta gushobora kuba ibyo bintu bitanu maze kutubwira utabifite ntiwagira kwishima igihe cyose wahora witekerezaho utekereza kuri ba bantu utekereza kuri bya bintu udafite ndetse nta n'amahoro ufite ariko ibyo bitanu wageze kwihangana ukizera wageze kwihangana ukagira ibanga ukizera ukagira kunyurwa ukizera ukagira n'imbabazi iri ni ipfundo ry'ubuzima ibi nibyo bigufasha kuba muri sosiyete yose cyane nubwo wagera mu mazi abira kwa kwihangana kuragufasha cyane hanyuma rero reka tugaruke nsubiye rero inyuma ku buhamya bwanjye nari mbaje kuvuga izi ntwari eshanu nanababwira ngo kubonseka n'izo ntwari eshanu zanshoboje kandi nawe uzihige kuko izi ntwari eshanu iyo uzifite ntabwo wakwiyahuza ibiyobyabwenge ntabwo wakwishyira mu mugozi nta nubwo wakwihorera kubera yuko kwa kwizera kukwereka ko Imana yabibonye ifite n'ikigomba kuzakora ku buzima bwawe kandi ukoroherwa cyane cyane ko nkunda kubwira abantu babwira ngo uri umuntu ukurwanya nta yindi mpamvu no kumurusha imbaraga umuntu utaruta ntiyakurwanya nta mbese umuntu uruta wowe ntabwo wajya kumutahigiye ariko wa muntu ubundi ibyo byose bituruka ku ishyari intambara zo mu mutima zikabyara ishyari rikabyara urwango rukabyara urugomo rukageza ku rupfu ariko ibyo byose umenye ngo Imana itakurekuye nta hantu wajya ibyo byose bica bikagenda bicaho bikagenda mukantwari nkaba nanjye ngihari ndi kukubwira ngo nayihangana ukomere kandi nanjye kuba nkibivuga suko ntakirwana ndacyarwana kuko ndacyari ku isi ariko izi ntwaro nzifite muri njyewe ndumva nkomeye kandi n'ubugingo duhora turharanira kuzabona ahantu abantu bose barimo barajya batara ntibagaruke umenye ngo nawe uzajyayo nanjye nzajyayo kuko ibyaduhushije ntaho byagiye ni ukugira ngo Imana ibanze itwiyerekaneho kugira neza kwayo ku buzima bwacu kugira ngo izaducyure hari n'abahindutse ku bwacu kandi nkubwira ngo impamvu y'imibabaro uri kubabara ni ukugira ngo Imana ikwirate kuri inshuti y'inkoramutima utayitenguha nuko rero saa saba z'ijoro zari zigeze kuri uwo munsi nibwo twari twavuye mu rukiko namaze gutsinda bwa nyuma urumva habaho gutsinduka abandi bakajurira ukongera ugatsinda final urumva kwari ukurihisha umuryango uyu muryango rero kandi ninjye bagombaga kuriha ariko zamba bazumva icyo zishatse kuvuga ikimana ibishaka ngo ukore nk'umuntu wahamagawe n'Imana kandi ikindi Imana igushaka kukubyaza Musa Imana igusheta kuko ikubona mu musaruro w'ahazaza ujye ukome nubona urimo kurwanwa ujye umenya ngo Imana ifiteho gahunda uba uri mu mugambi w'Imana nuko Imana rero izakunsura izo saa saba namaze gufata umwanzuro n'ubundi wo guhunga ariko ntazi ngo ndi buhungireye
cyambere cyari cyafatumye mfata umwanzuro kuva muri famiye umukire twaburanaga yaramaze kumbwira ngo kwa kundi nyine umukira kubwira yigira gutya ati ndeba mu maso tireba hano we we ni wibeshye ndagira ngo nkubwire ngo aho kugira ngo njyewe mve muri amitungo yonyi cyangwa nkwishyura igiceri cy'icumi ego kereka ntagifite ubushobozi bwo kubona igiceri cy'ijana cyo gutega igare kugira ngo mpangane nawe icya kabiri aho kugira ngo njye nkwishyure nakuramo miliyoni imwe muri zira miliyoni zose 38 wumvishije nakuramo imwe bakagucecekesha kandi bira bagucecekesha imana yakurekuye byawe byawe imana yakurekuye nyamara ugeze mu bwenge buke yabyaba arongera arambwira ubwo urumva ari bamaze kunyita ikinyendaro bamaze kunyihakana ko ntari umwana wabo bamaze kunyumvisha ko mama yari sereye ntizewe ko ndi umwana wabo no ubwo urumva famiye yose ikimara kunyikuraho bangate na bya bindi leta yaguhesheje by'iminani ya so nta kintu bizakumarira do umuntu akagira gutya akagira gutya ati do uzibura kugahata akagira gutya itubona kandi koko noneho urebye n'ukuntu icyo gihe nari meze ni ukuri nari nte yagahinda nari narashizemo aramwo kubura nabonaga ko rero gupfa bishoboka kandi ni ukuri byari gushoboka ariko mu mutima wanjye nkumva ko njye nyihari kandi n'ubwonko buba bukora buri utagira ngo kandi na ya mana igufiteho gahunda yo yagiranga aka kanya nzabe ndimo kuvuga ubuhamya bwanjye kandi butabare benshi yagombaga kumpa ubwenge bwo kugira ngo mbashe guhunga kuko guhunga si icyaha ego nuko iryo joro rero nkirimo gutekereza ikintu ngomba gukora kugira ngo mpunge ntazanapfa kuko nabonaga ko bishoboka ke bari barahereye icyari kinini nkigera mu muryango wabo nta muntu wari yageze anyereka imbabazi nari waranyerekaga imbabazi icyo gihe yari amaze gutambuka nawe atakiriho nibwo naryamye nyine nk'uko nasasaga inka ikaba itereye ishimangiro hariya nanjye ndyamye aha kandi buranabimenyera buriya kabikamenyerwa nk'akeza uranabimenyera ukumva ni nabwo buzima mbese ukabyishimiye kubera kwa kunyurwa nyine ukumva nta handi hariho kuryama nibwo nasinziriye ijwi ry'Imana riransanga nk'uko ryansangaga na mbere no kuri wa munsi famiye yanjye ntandukana nayo ijwi ry'Imana rinyereka ko ngomba kujya kwisha munsi y'umurambo wa mama njyaho niho Imana yanyirije rirambwira ngo Vestina kumukantwari Vestina ni karame kanguka kandi uba maso kuko hari icyo nshaka kukwereka irambwira ngo wagambaniwe byuka gake inka ku buryo itari bubyuke nurangiza ujye hariya mu muryango urabona uko mu cyaro twafungaga nyine inzugi zo mu cyaro ziba zarariwe n'imiswi ibizingiti urugi ruhagaze mu birere ari ugucamo munsi y'urugi ugahingukamo hanze cyangwa ngo ugende uvaneho biriya bintu byose bashyize mu rugi kandi ugerageze ntihagire igikoma ku kindi kugira ngo bidatume nk'ibyuka bigakangura mukecuru wawe akica gahunda nje gukorana nawe narabyutse iyo Imana ivuganye nawe uba umeze nk'aho ari ku manywa uhita ukanguka utawumva ari ku manywa ubwenge bwose bwuzuye nuko ndabyuka ndagenda mvanaho ibyo bintu baba bahashyize basesetsemo ibifuka mbikuraho hari agatebe k'akadebe nako babaga bashyizemo ni nako iyo umuntu yakomagaho nyine inka itaga ikanguka mbese nk'ikimenyetso cy'uko hari n'umujura waje bakundaga gushyaho ibintu bibomborekana bishobora kubakangura isaha n'isaha bibaye ngombwa kuko mbere twanakingishaga umuhini w'isekuru abantu bo mu cyaro
ariko mu cyaro heko n'abadukurikiye abenshi rega babaye abanyamugi ariko aho bavukiye bibari mu mitwe no mu mitima mwarabyibagiye nicyo nacyo n'uje ugitekereza ukibuka ko iwawe ukinga uje uhereza Imana icyubahiro ari naho mu cyaro bakibigira hari naho bikiri ntago twese buri muntu yari yagahagagira ngo nabandi bararye oya hari ahantu bikiri ariko nabi Imana irabakunda nuko mbivanaho nkura ingata yari iteretse mu muryango bafataga ingata bakayirambikaho ingasire ubwo nababaga barimo baratsirika ibyo batsirikaga harije batsirikaga bavuga ngo nabo batsiritse abandi barozi kuko buri abarozi nabo baratinyana kuko barushanya n'ubuhanga nuko ibyo byose mbyigize ariko ku buryo numbishyize ndi busunike mu kuboko mama imbere nageze hanze nkongera nkabikurura bikagaragara ko nta muntu wigeze agira gute asohoka cyane Imana iratabara ikica n'iperereza maze gusohoka urumva uko nanganaga hano umutwe uce n'igihimba gicama cyane ko nta hantu nari mfite hari bangame ku buryo ndi busohokemo byari nko guso byari nko kwituka ngeze hanze nkurura bya bifuka ndongera ndakinga kakadebe hari ukuntu gaterura neza abantu babikoze nkanje barabyibuka ukakazana gakeya ku buryo katari bwicare no kwibuye ukegerezaho ku buryo uri bukingura uko yabisize ariko ari bubisange ngeze hanze hari mu mwijima ariko ijoro riri mu Imana ntabwo baritera nabonye ari hari hameze ubwo nkigera hanze ijwi ry'Imana ryarampamagara ambwira ati nkurikira ca hano mu cyanzu nkwereke ubwo mu cyanzu ni hahandi nababwiye banyuhagiri bari bagiye kunyuhagirira kumbe nyogokuru wanjye arimo kuntongera z'amana zabo arimo kuzibwira uburyo umwanzi w'umuryango bamufatishije mbese bagira ngo bazangire umugirwa wa nyabingi zabo mbe nk'umucumbi nk'igicumbi cy'urwo rugo igitambo mbese bashakaga ngo igitambo cy'umuryango w'ibihe byose kandi urumva none iyo mbi igitambo cyabo cyangwa sizo nyabingi zikanyitekereramo ibyo bari gukora byose bari kuba bamfite nta nari kubabaza ngo byagenze gute kuko yakakomaga kose ahitaga bavuga ati yewe ati ni ingaruka za genocide amasasu bamurashe niyo ari kumugira gutya niyo atuma adashyira uturaso ku mubiri mbese nari mfite urwitwazo nabyo bikampindukira ikindi gikomere kuko banyicaga urubozo bakitwaza ibyambayeho ariko Imana yagutabara kandi iyo usenga uvuga ngo mu nzira zirenga igihumbi Mana nanjye untabare mu nzira zirenga igihumbi rero njyancishije mu rugi indaza hanze uwo munsi yandaje hanze nibwo arigiye kunyigisha uko barari inganje kuko ari maze kumbwira ngo ishuri ryo muri uyu muryango bishyizwe hiherezo ari bwa mbwiraga ngo nca mu cyanzu murahazi ba bantu bagira ingo zo mu cyaro zicinyiye z'urugo z'ibiti by'inturusu cyangwa se imiyenzi ariko cyangwa se bikenyere bikaba biharaza ukuntu haba harimo rakantu k'akaryango kameze nka gutya kaba ari gatoya kukinjira mu runama cura nyinshi bagakingishaho umusambi cyangwa ibyenda byashaje nk'urutenge rwashaje murabizi ubwiyo nsobanuye cyanzu mba ndimo gusobanura n'aba bantu badukurikira bavutse nyuma ya genocide hari ibintu byinshi abana bacu batagiye bazika nabo bagomba kumenya ngeze mu gikari ijwi ry'Imana rirambwira ngo aha ngaho uribuka umunsi nyogokura yajyaga kukuhagira akoresheje amazi mu kijyo ni ikibindi cyamenetse bakita ikijyo iyo cyamenetse kitarashwanyutse bakita ikimuga ari nayo mpamvu mudakwiriye kujya hari amazina mudakwiye kujya mwita abantu ngo utu umuntu ngo ni ikimuga buri uwo mwisi ikibindi cyamenetse ntiwavukanye ubumuga sibyo ego tujye tubitandukanya kuko hari amazina yagiye yitwa abantu nayo akabatera ibikomere bitewe n'uko babitirira ibintu byarangiye bitagifite umumaro bajyaga banyita ikimuga kubera ukuboko kwanjye nta mbaraga nagiraga akaba ati cya ni ikimuga nkumva nanjye baranyangije bakantuka nk'ikibindi kimenetse cyangwa inkono yamenetse inkono yamenetse nayo bahita bayita ikijyo nyine aba ari ikintu kitagifite umumaro ayo mazina
nshima Imana ko nabyo bigenda bihabwa umurongo kandi mwiza. Buri muntu wese akabaho yumva ko akwiriye kuba ariho. Imana ishimwe. Irangije irambwira ngo uribuka umunsi bakuhagiraga mu kijyo. Ahangaha igihe yaguhamagaraga ngo ajye kukuhagira akagucisha ahangaha mu cyanzu. Yararimo kubwira imandwa zabo ngo nguwe umwanzi w'umuryango yaje mumukoreshe icyo mushaka. Ubwo urumva nari nambaye ubusa nk'umwana ugiye koga, uko nanganaga nari mutoya, ibintu by'isoni n'undi bijaka kanya, kuko ariyo naho ibyaha byagwiriye byabaye byinshi. Ubundi mbere gusambana byari sakirirego, kumva ngo umwana yafashwe ku ngufu cyangwa ngo umuntu amufashe ku ngufu byari ibintu biteye isoni, no kumva ngo umwana wo kwarunaka ngo yatwaye indi itifuzwa, icyo gihe bavugaga ngo yatwaye inda y'indaro, byari ibintu biteye ubwo umuntu ajyaga no kureba uwo mwana uko ameze n'icyo yabaye ugasanga aracyari kwa kundi. Ni nayo mpamvu nabwo mbishimira Imana ko hari imvugo nyandagazi zagiye zihinduka bigahabwa iyindi nyito. Nibyo byiza kandi nibyo byiza. Kuburiya muntu yatwaye inda birashoboka ko nayo yitwaye mu buryo adashaka, yanahohotewe gutyo bikagerekaho iryo zina. Ni uburibwe no kukwita ikinyendaro, ryari izina risesereza. N'ubu ngubu azakigutukure wiva mu mitanu ukamurekurira ingumi ku bantu bataramenya Imana. Uko niko kuri Imana yagiye twomora ibikomere, kandi turashimira Imana yaduhaye igihugu cyiza, ikaduha n'ubuyobozi bwiza n'abayobozi babasha kwicara bakajya mu nteko bakamenya amagambo meza mazima akwiriye kuvugwa nk'indangagaciro na kirangizira n'umuco nyarwanda. Umuntu akabaho yumva ahumeka nta bimutangirira umwuka. Imana ishimwe. Irangije irambwira ngo noneho sohoka mu cyanzu uzenguruke mu marembo nkubwire. Ndazenguruka iyo wumva ijwi. Ikindi ahantu mvuga ngo kumva ijwi ntabwo biri bumvone cyane, kuko abantu benshi muri ab'Imana kandi mwuzura umwuka wera, muzi n'imvugo y'Imana. Ibi ngibi tubivuga kugira ngo n'aba bandi bataramenya Imana bagira umwete n'ishyaka ryo gushakisha Imana, kugira ngo babeho bafite ijwi ribayoboye ritandukanye n'andi majwi babasha kumva. Imana iriho kandi Imana iravuga. Bagira amatsiko yo kumva ubundi ijwi ry'Imana rimera riti, rivuga rite, se undi umuntu aryumva gute, se ritandukanye n'andi majwi gute, bigutera umwete wo gusenga atari iby'umuhango. Kandi kugira ngo iri jwi ryumva hari ibyo ugomba kwibuza. Ibyo umwuka wera yanga akaba ari byo wanga. Ntukunde ibyo umwuka wera yanga, ngahubwo wowe noneho wanga ibyo umwuka wera nawe agira gute yanga. Binyuranye n'ukuri bishimwa mu biga uzaba nk'akanwa k'Uwiteka. Imana ishimwe. Kubumvishije abumva ijwi ry'Imana na kubumva imvugo y'Imana n'imikorere y'Imana, turagendana kandi mujye mumfasha no kubyumvisha bariya batari babisobanukirwa, kugira ngo dukorere Imana tuzi itari Imana mu marenga yo kubwirwa gutyo gusa, nawe ujye uyivuga nk'Imana wibone cyangwa wiyumviye. Imana ishimwe. Ndazenguruka nca mu marembo. Nca ubwo guca mu marembo kwari ukuzenguruka iyo nzu yindi twabagamo. Hirya yaho hari itongo ry'aho babaga mbere, sogokuru akiri hatarapfa. Aho ngaho rero yancishije nyogokuru, urumva ko mbere ntago icyo gikara ari cyo yanyuhagiriyemo. Yarambwiye ati yewe, ati ngo hano mbariho nkuhagira niho mbona hegeranye mu dutsina twari duhari insina eshatu za kivuvu. Ubwo urumva kuya ngo hagere igikari nacyo kiba cyubakiye, wari ugusohoka nyine ugaca inyuma. Kumva aho hantu yancishije, kandi mbere y'uko ibibona binkora abanzaga kumbwira amagambo meza, akantera sipuri nyine, akansaba n'imbabazi amagambo mubi yantutse, ibyo yankoreye amvunisha, akanambwira n'ababigizemo uruhare bamwe mu bana be, kugira ngo anyereke ko njyewe atari mu bikuri njyewe, ibyo agiye kunkoresha mbikore mfite agatima keza. Imana izi ko bagufitiye impuhwe atari zo kukugirira neza, ari zo kukwangiza. Ariko mu bikwangiza bateguye, Imana abitsemo ibizagukiza. Ugirira Imana icyizere. Ndazenguruka hahandi muri rya tongo, Imana ngera ahantu hari ibitenetene. Narabibabwiye ibitenetene. Ibitenetene ni ibiti byerera hasi, biba byoroshye mu kuvunika, bigira n'ibintu by'ururenda. Ibitenetene bakundaga no kubikoresha ku bakera bavura abana ibyo mu nda. Yego.
irambwira ngo ijwi ry'Imana ambwira ngo hagarara muri ibyo bitenetene. Nibuka ko igihe kimwe nyogokuru n'ubundi yagize gute yahancishije ibyo bitenetene nkabicamo. Irambwira ngo impamvu ngo hagaritsaho uri buku munsi yajyaga kukwajyana bwa kakuga ngo cawaciye muri bitenetene. Aho hantu hashyingwemo intwaro za gakondo nyirurugo yakoreshaga. Hari harimo imyambi, harimo imiheto yashaje, harimo amacumu yashaje, ingabo zashaje, impinga, impinga ku bantu baraguje barazizi, ni ikintu cyo kimeze nk'imbehe baraguriraho, impinga n'imbehe baraguriraho, ibitandukanye n'imbehe za Kinyarwanda bariraho. Iri su forme y'umuvure ariko kakana kumuvure, ni nk'akana kumuvure ariko niyo su forme yaho.